Reka tujyane gutanga umubyizi ku muvandimwe wanjye witwa Rando. Muri iyi minsi ari kubaka, ari mu bwubatsi aho akeneye kubaka inzu yo kubamo. Nk'abavandimwe rero twiyemeje kujya mu cyaro tukajya kumuha umubyizi ngo turamufasha mu bijyanye nyine n'ubuyede kuko we azi kwiyubakira. Turamufasha gukora ubuyede. Dufasha gukora ubuyedi, tuvoma amazi, dukata icyondo, tubumba amatafari, tumuhereze ku buryo uyu munsi rwose tumuha umusada kugira ngo tumwereke ko turi kumwe nawe. Namwe kandi niba mushaka guha umusada Rando, nimero ye ndayibaha ku muntu ushaka kumuha umusada, ni 0 7 8 34 38 72 9. Hanyuma ubishaka nawe rwose uzamuha umubyizi, burya bigira akamaro cyane. Bigira akamaro cyane gutanga umubyizi. Na kera byahozeho, abantu bagafashanya abantu. Twagiye rero, reka tujye kumuha umubyizi. Dukomeze tujya mugendane nanjye mbereke uburyo byari byifashe, mbibutse bwa buzima bwo mu cyaro twakuriyemo. Niba uri mu mujyi cyangwa se uri mu yindi ntara atari wavukiye, wongere wibutse bya bihe twagiye. Yemwe we genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Yee, uwo munsi rero narizinduye nko mu masaa 10:40, nyuma yo kwitegura mfata akamoto kaza kungeza kuri kaburimbo nini. Hanyuma rero ahangaha nari ndi kumanuka mva mu rugo, ngenda mbereka nyine n'uko hano biba byifashe. Murabona ko umuntu uzi aha hantu muri comment, aha hantu ni he nari ngeze? Mu kanya tugiye kugera ahantu hari igishanga abantu baba bari guhingamo, abantu baba bizinduye kuko ayo masaha rwose wabonaga ko mu nzira abantu bari kugenda, abandi batangiye imirimo. Hano hari nko mu masaa 12 n'iminota, hari nko mu masaa 12 n'iminota, hafi saa 12 n'igice, saa moya gutyo. Hariho nayo ndi ku kamoto kugira ngo hari ukuntu iyo umuntu agiye mu gikorwa nyine aba agomba gukora vuba vuba utuntu twose kugira ngo igikorwa agikore kare kuko umurimo ni uwa kare. Ahangaha rero twari tumaze kwambuka ibiraro, tugeze ahantu bororera inkoko, ariya mazu yo hirya bororeramo inkoko. Turakomeza n'umumotari yagendaga aganiriza ati se ko wizinduye, ndamubwira nti oya ntabwo ari cyane, tumurimo ni uwa kare. Nakwibaza n'ukuntu nawe aka kanya ari mu kazi ndetse nabonaga yari akamazemo akanya, njye akaba ari kumbwira ngo nizinduye ye. Hano rero twari tugiye kugera kuri kaburimbo, urabona ko twageze ahantu hari n'amamodoka menshi. Ye, moto rero nayivuyeho, moto nayivuyeho njya gushaka agatagisi. Njya gushaka imodoka iri bunjyane mu ntara. Hano rero nabonye agatagisi, turakomeza turagenda turenga Mugomero, turenga mu Nkoto. Ahangaha twari tugeze ni ku karere ka Kamonyi. Akarere ni kariya, yerekana ko nkabereke. Akarere ka Kamonyi, turakomeza muri izo nzira. Dore nari nagize amahirwe nicara mu kizuru cyayo cy'iyo twegerane, ariko sha ahantu hose bagendaga bahagarara buri cyapa. Kandi noneho kuba umuntu ufite gahunda yihuta gutyo, iyo ahagaze n'umunota umwe wo umuntu yagutindi, ariko hano twarahagaze. Dore hano ni ku masuka, aho bita ku Kamonyi, neza neza ku masuka. Noneho twarahageze ukagira ngo niho ari bugarukiye. Twahamaze hafi iminota 30, dore ngo bagiye guhagarara dutegereza abagenzi bavuye za Remera Rukoma. Hano twarahagaze turatinda, tuhamara akanya, hashize akanya turagenda. Aha tugeze ni Rugobagoba, naho twarahatinze. Turakomeza aha turi kwinjira ni muri Musambira. Yes, kuri Arete Musambira, urabona polisi nayo iba yakazindukiyemo. Aha naho twarahageze turahagarara dutegereza abantu bavuye hirya. Avuye hirya za Musambira.
nabo rero tubashyiramo turakomeza. Nageze iyo njya rero ntangira gutambika ngana mu rugo, genda nitegereza ukuntu nyine ubuzima bwo mu cyaro bumeze, bumva nyine umwuka uhindutse, ugatangira kubona ibimera, ibitoki, ngira nitegereza ibitoki ukuntu bimeze mu murima, imbingo, nkabona imigwegwe, mva hano rwose ugenda wiyibutsa ibintu utaherukaga, imyumbati, urutoki, abantu muzi intagarasoryo. Intagarasoryo nazo narazibonye nongera nziryaho, nubwo zari zarahishije zinizo. Tutagarasoryo. Uwo ni umuravumba. Hanyuma rero hakaba imihati, harimo igishayoti kiwumye, dore ngifumbire. Basaza hari ukuntu rwose ifumbire. Urabona ni ipapayi ririya twatashye tuririye na murumuna wanjye, imyembe, ikawa. Hano rero nari mvuye kuramutsa abaturanyi, mbabwiye nti muraho meze mute, iyo umuntu adaheruka ahantu abantu nabo baba bamukumbuye. Mvuye kubaramutsa nongera ndakata nsubira mu rugo, twari tugiye guhaguruka kugira ngo kuko byadusabye kugira ngo tuve mu rugo twerekeze mu kandi karere nyine aho turi butange umusada. Ariko nubwo ari mu kandi karere duhana imbibi n'ako karere duhana imbibi, umuntu abareba hakurya areba mu kandi karere. Nageze hano rero ndi gutambika n'ubundi mvuye gusuhuza abaturanyi, mpita mbona sister wanjye ntari ntasanze mu rugo. Mubonye nawe ahita ndawuka, twari dukumburanye, umva twagwanyemo turaramukanye rwose tumara akanya. Anari kumbwira ati tiwizi ndiye wahageze Yesu we, tiyambi. Hari ukuntu rero tuyambirana akaza yitera hejuru hano, nuko nta mbaraga nari mfite, nako nanze kuzima. Ubundi hari ukuntu muterura nkahita rwose muha n'umunyenga. Yitwa Sandrine ni murumuna wanjye, rero twararamukanyije. Atangira kumpa inkuru, wa muntu inkuru ziba ari nyinshi ariko ndavuga ntihave twitinda mu nkuru, tugomba kujya gutanga umusada. We ariko ntabwo twajyanye kuko yari afite akandi kazi agiyemo, twajyanye n'abandi bavandimwe, bakuru banjye, barumuna banjye, saza banjye. Ndabanza njya no gusuhuza iyi nka, nyibaza amakuru, nubwo nyitinya ariko yiritonda, narindi kuyiramutsa kugira ngo inyibuke itazaba yaranyibagiwe. Ndabasangiza ubuzima bwo mu cyaro ukuntu biba byifashe, mbakumbuze namwe kuzajya mufata akanya rwose, ku muntu wavukiye mu cyaro usubireyo urebe ukuntu ibintu byifashe, ubuzima buba bukenewe kugira ngo wongere nyine ubyibutse. Hano rero twari twerekeje aho tugiye gutangira umusada. Ni kuva mu rugo ni nko gufata iminota ni nka 30, twagenda ni iminota 30. Twamanutse mu kayira kari hirya mu rugo, turamanuka turagenda. Ngenda nitegereza ahantu ushaka harahinduka, niyo wamara ukwezi utajyayo ubona ahantu harahindutse, inzira zimwe na zimwe zarahindutse, ahantu barahubatse. Egoko mba byaranejeje kongera nyine gutemberera muri nsheca mu nce z'iwacu, hene umuntu akongera akareba amatungo karancitse, nange nako kugasuhuza umuntu aba agenda asuhuza amatungo, asuhuza n'abantu n'ibimera. Hano rero turakomeza turamanuka. We ni Ivete, turi kumwe muramukazi wanjye. Aha, yagendaga ambwira ati hoya, inzira yahindutse ni hano, duhura n'abaturanyi nabo ndabasuhuza. Kano kabebe kajya kambwira mama yankubise, ntugicecekere ariko byaragoye kuhava kashaka kudukurikira. Ni nkoko nayo ahangaha nagiye kuyiramutsa irancika kereka ntago nkwibuka. Urugendo turarukomeza tugiye gutanga umusada, aho tugiye
gukora noneho ya mirimo nyine abayedi bakora muyizi se kubumba kuvoma gukata guhereza gutyo gutyo rero ihano nageze mbona ubundi twamanukaga hariya ntunze urutoki bona inzira yarahindutse bitewe nuko n'uburyo bahubatse inzira iri hano turamanuka pe turakomeza turagenda ahantu tujye ni ku musozi hariya hakurya turi buze kugera hano muri kaburimbo tuyimanuke tugere kuri uwo musozi wo hakurya ni muri Kamonyi nyuma rero urabona ko hano rwose mu cyaro nkimereye nabi ndakomeza ndagenda none nageze hano hari ahantu habaga igiti kipera ubundi twajyaga tubanza tukaryaho nsanga ntabwo kikiba ndi kubaza ngo ya mapera se ngo yagiye hehe reka reka barayatemye cyari igiti nyine ubundi nyiracyo ntabwo yajyaga gisarura cyari igiti cyo ku nzira twajyaga ducaho abandi bakagenda bacaho amapera ari karyoha amapera arimo isukari hanyuma rero hano naramanutse tugeze turi hafi kugera hepfo ku wundi muhanda kuri kaburimbo wari uri kunkamera yitwa Delina baramuhamagara bati se ko mumanutse mwibagiwe amabido muri buze kuvomesha byifashe bite nibwo rero yahise ambwira ati ubwo nasubiyeyo byabaye ngombwa ko akata agasubira akajya kuzana amabido turi buze kuvomesha kuko urumva twari benshi ntabwo ibido yari afite zari ntabwo zari kudukorera yahise akata asubira yajya kuzana amabido amajerekani turi buze kuvomeramo kuko twari dukeneye amazi menshi nahise nkomeza nayo ngenda mbereka dore hano hari iriba ariko amazi yarakamye ubundi hasaga ibizi byinshi yarakamye abona bajije bati isoko barayiyobeje dore kaburimbo ngiyo tugiye guhingukiraho tunamanuke tugende ku musozi wari hakurya muri kureba naramanutse rero ngeze hano hepfo masanga irindi vomo ariko ryo ryakakaye koko ryumye ridaheruka amazi bakundi bakora ibikorwa hashira akanya bigapfa byo rero none harumye none hanahuye n'igihe cy'impeshyi urahareba ukabasa ahantu higeze amazi barambwira ariko bati aya mazi yo nayabashinwa ngo nayabashinwa bari igihe baza bakayakora reka namwe mbereke ukuntu bimeze namwe mubwire uburyo iri vomo ryifashe mwahabonye reba ahantu urabona ko kwaheruka amazi yewe tata we haragiye haruma na rwa rubobi ruruma rurakakara ntiwamenya ko ahantu haheruka amazi mero twarakomeje dore akarere ka Muhanga hakurya burani muri Kamonyi ngira ngo turebamo hano hasi ku mugezi uyu mugezi wabaga ari munini ariko kubera ari mu mpeshyi nyine uba wakamye bawita kanyombya yego rero turakomeje tayari ubu ngubu turi kwinjira mu kandi karere Muhanga dore ngiyo tuyisize inyuma iriya twinjiye noneho muri Kamonyi yacu isukuye biba binahanditse hari dizayini bakoze barahandika Kamonyi yacu isukuye yego hanyuma rero twinjiye mu karere ka Kamonyi turakomeza turamanuka umuhanda y'amabido Adena yazanye atakira niwe udaheruka kuvoma tugombe zitware rebye ati nta kibazo rwose nanjye nti nta kibazo kuko mba mfite imbaraga rwose mfite imbaraga iyo nabonye akanya ndazikoresha bien ndazikoresha kabisa ubwo rero amabido na rayasidise kwa kuri nyine byo mu cyaro ubuntu mana na yazirika gatambaro turakomeza turamanuka tugenda duhura n'abantu tubaramutsa ubona abantu batangaye ngo ngo mbega ngo banyamugise ngo namwe ngo bimwabishobora urate se ni gute byatunanira ko ari byo twavukiyemo ko ari bwo buzima twakuriyemo ni gute byatunanira ntabwo biba bigomba kukunanira kuko
buzima wakuriyemo ububuzi ububuzi hari igihe buhinduka nawe ugashaka guhinduka reka reka umuntu nyina wari wa muntu ahantu rero twari kujya kuvoma mw'abantu ni mu gishanga mu gihe cy'impeshyi amazi aragenda gakama ubwo byasabaga ko barara bahagomeye kugira ngo tuze kubona amazi tuvoma yo kukatisha ibyondo ayo nayo ndi kureba nkabona ahantu bambwiye kujya kuvoma nkabona humye bayamazemo barase none ndavoma he mwo kabyaramo ariko nyine twarakomeje turamanuka tugana ku gishanga ahangane naho nayise msanga grand ser wo yahageze kare amaze akanya yari ari kuvomera ijerekani hano nagiye kumusuhuza avuga ati mwebwe twabatanze uyu munsi nimwe tuza gusigamo ari ukuntu tubikora abaje nyuma nyine tukabasigamo bagakomeza bagakora uyu munsi murasigaramo twarasuhuzanyije rero hano nkomeza kureba ahantu ndi buvome ariko nkabona sindi kwabona bandangira hepfo hariya bambwiye ati hari hepfo hari amazi menshi twagomeye ubwo rero nahise manuka uyu yitwa Vensa ni umushuti wacu nawe yari yaje gutanga umusada na Pascali musaza wanjye umurikira ndamusuhuza nawe hanyuma nagezeyo rero abona ko hano amazi none harimo ahantu dubikamo ijerekani ikenda kuzuriramo abari menshi umuntu wavomye muri ubu buryo nawe umbwire ese wigeze uvoma muri ubu buryo uburyo bwo kuvoma mu kidendezi udubikamo ijerekani amazi akajyamo mwabibonye hano yo naravomye ndakomeza ndavoma amazi ajyamo komeza ndavoma ariko ntabwo yuzuriyemo byasabaga ko mvoma indi jerekani iza kugera nkaso urabona ko hano abari imyaka imeze neza kubera ko ibona amazi barayivomerera inyanya ibitunguru imboga baba barazinze hano hafi kugira babivomerere abantu babone icyo barya hano rero ijerekani narakomeje mw'abantu mwitinda kuzura navomaga nka bose ijerekani iri kuva ko ndi kuvoma nkumva nkabona ntibiri kurenga ahantu biri iri kuva bati se ubundi yabiva ugira ngo mu mazi bwo yava ati ntago yava ha hano rero yari amaze kugera mo yenda kuza ariko atuzuye neza byansabye kuvomera indi jerekani kiramo makeya nyine aza kuzuza iriya kuko ntabwo yuzuye neza navomyemo makeya rero hanyuma njya kuzurisha yindi nafomye mbere ibi ni byo ndi gukora rero ugiye rero ndi kuyivomera aha yes hanyuma nza kuzuza iyingi ariko nkaba ndi kwibaza se iya kabiri ko ngomba gutwara amajerekani abiri ya kabiri yo ko ituzuriramo biragenda gute nkaba nane igikombe nazanye bahita bambwira ko bo hari uburyo bafata ikidomora cyashaje bakagica bagakora nyine ikintu bavomesha igiporoporo bavomesha kikuzuza amajerekani ya mbere iruzuye giye kuvomera iya kabiri wari umuntu ushobora kubwira uti mvomera ijerekani kuri wa buryo bikamunanira iyi musaza wanjye yahise nzanira rero cya giporoporo kugira ngo nze kuzurisha ijerekani ahagarara ntegereza kugira ngo mbanze ngeze kuri ya mazi nyine abasha kujyamo ubundi nze kuvoma nyine mvomeshe kiriya kidomoro ubona baciye nyivomeshe nuzuze iyo ngiyo kugira ngo ubundi cyane amazi urumva ahantu twari tugiye gutanga umusada ntabwo nari kuzamukana amajerekani arimo busa nagombaga kuyazamukanamo amazi aha rero murabona ko akundi nakubwiraga ko tucyuzurisha ni muri ubwo buryo voma ugasukamo mu ijerekani ugasukamo mpaka yuzuye yese ruzuye rero hano rero nzipejeje ari ebyiri yandi nabwira ngo mafite imbaraga
iyo nabonye akanya ngomba kuzikoresha. Naziteruye ari ebyiri, hanyuma ngeze hano imbere rero mbona ahantu ngiye kuzinyuza, mba n'ahantu haterera hari inzira mbi, ntago byari gukunda ko nzihanyuza ari ebyiri. Byansabye rero ko mfata imwe, hari ukuntu umuntu apfundikirisha urutoki. Napfundikirishije urutoki ndikorera mbanza gutwara imwe. Byansabye ko mfata imwe nkabanza nkayigeza ku muhanda, ubundi nkaza kugaruka nkatwara iya kabiri. Ngiye kuzamuka numva inkweto zanyereye kubera zagiyemo amazi mpita nzikuramo mbashe kurira wa musozi. Cumva hameze nabi, meze nabi utitonze wahagwa. Ariko nyine iyo umuntu yahamenye yahabaye ntabwo hamoranira. Hano rero ijerekani ya mbere ngira ngo murayibona ko nyizamukanye, ni ukuhameze umva haraterera hari inzira mbi. Nyigejeje ruguru ndayitereka nsubirayo njya kuzana indi nasizeyo, ariko noneho hano agakoryo kawe muraza kukabona. Naragiye kubera inkweto nazikuyemo ariko nazisize hepfo, byansabaga ko mbanza nkazijugunya ruguru nkaza guhurira nazo nyine haruguru, nkazinaga zikajya ruguru nkaza kuzisanga haruguru, kuko ntabwo nari kuzizamukana n'ijerekani kandi napfundikije ukuboko urutoki. Urukweto nararujugunyaga rukagaruka, narujugunya rukagaruka mpaye uko ndunaze nkabona rwangarukiye. Mana ahantu nahakiniye imikino, noneho hano ndunaga ahantu ngiye kubona mbona nabwo ruragarutse. Nibyo nkina nazo ariko finally narazijugunya, noneho zifata ziremera zigumayo. Urwo rundi rusize mu nzira ndaza kurutora nikoreye ijerekani. Ubwo rero nikora na ya jerekani ya kabiri, nayo nyikorera muri bwa buryo kugira ngo mbanze nyizamukane hano hantu hameze nabi. Ngeze haruguru hameze neza ku muhanda, ubundi mbone kuhita nkomezanya n'izi jerekani nzijyane ku ishantiye. Rwa rukweto rero rundi rwahagamye mu nzira, narwo ngeze hano ndarutora. Hanyuma rero ubwo cyari gikurikiyeho ni ukubanza kwambara inkweto. Ijerekani ndi ko yaravaga Adeline ati reka nzanye igaragaze neza ahubwo abantu babone ko umuntu ajya avomesha amajerekani ava. Ndagenda njya gushaka rwa rukweto nanaze hirya, hariya nari mvuye kurufata. Ndangije ndaza ndazambara, ubundi nkomeza urugendo. Ahantu turi bujye kubaka ni haruguru gato y'iyo muhanda. Hano narakomeje rero ngera kuri kaburimbo. Murabizi ko kuri kaburimbo umuntu arabanza agahagarara agatuza neza, yamara gutuza akareba hepfo no haruguru ko nta modoka ihari, hepfo no haruguru ko nta modoka ihari, hepfo haruguru wabona ari ntayo, ukabona kwambuka umuhanda. Nibwo buryo bwiza bwo kwambuka umuhanda, kuko haruguru hari n'ikorosi. Nga rero injerekani ndazitwara, na sista mwamubonye nawe yatwaye imwe. Turazamuka naho haraterera, ariko hari nibura aho hari umuhanda, hari inzira nziza, ntabwo hari inzira mbi. Turazamuka ariko tugenda tuganira abantu baderukana amakuru bimeze bite, gutyo gutyo. Rero we yageze aho arikorera gutya ashyira ku rutugu. Nuko dore ngiyo rero inzu tugiye kubaka, amatafari yumye nari turi buze guterura. Hano rero turi kuzamuka, sista nibwo yavuga ngo ariko ibizi bibisha biraremera ibizi biraremera, bumva amajerekani yikubye. Ahangaha rero twari tugeze neza aho bari kubakira, abo banatangiye. Urumva twe twavuye mu izindi nenyeba mu zindi komini, twavuye nyine mu tundi duce bo nk'abantu batuye bari bakagezemo, amugize n'uwa kare ngorando niwe turi guha musada bate nanjye nyiyubakire. Aradusuhuza ni gutyo peace, hanyuma rero akazi gakomeze.
nanjye ndatambika njya gusuza muzehe wacu dufatiraho urugero rwiza kuguti bana banjye mujye mushyira hamwe mufashanye umuntu natera mwikirize nawe kandi akatubera urugero rwiza kuko ntabwo yabiduharira nawe abari kumwe natwe yadufasha dukora njya gusuza n'uyu mwana mubaza amakuru na wawe ubonanye nari ibintu bidasanzwe yes rero ahangaha rero ngakazi kari noneho gatangiye aha tugomba gukora amatafari mwabonye pfo tukayazamura hano sister nabonye ari kubyina mu bikorwa nk'ibingibi nyine umuntu ashyiramo kamorale kugira ngo ataza kunanirwa cyangwa se kurambirwa nanjye njya kumufasha rero njya kumufasha kubyina jugumira ubundi rero turatangira dutunda ya matafari arepfo tuyatunda tuyazamura haruguru twaragabanye imirimo ngo ninge na Deline turi noneho kuyazamura yitwa Primitiva we ari guhereza kuravuga ngo umuntu muremure aba ari wuza guhereza ariko byageze aho nanjye ndamusimbura none nkangira guhereza urwondo guhereza amatafari muraza kubibona twazamuye ya matafari yari menshi yamwe tuyashyira muri kano gace andi tuyashyira hirya andi tuyashyiramo mu nzu imbere kugira ngo bize kugenda neza murabona ko rero turacyari muri gahunda aha yes turakomeza dutunda amatafari abandi bari gukata urwondo abandi bahereza gutyo nyine tugabana imirimo burya iyo abantu bashyize hamwe byose birashoboka kandi umurimo w'amaboko ubukenewe mu gihe umuntu afite ubuzima bimuhamaboko nawo ubukenewe amatafari narayatunze ndayatunda nk'abantu mwumve nyine ko nayatunze rando nawe dushyira kamorale kugira ngo ibintu bigende neza cyane ndumva hano aribwo naje kumwakira nanjye ntangira guhereza bisaba kurambura amaboko ni rero ego twagiye akire yenda muhereza itafari niwe rero ubu gwa komande uvuga ati noneho itafari urwondo ewe ngiye kuzana urwondo arwo ndumuhereze arukuntu akoresha igitiyo cyangwa se ugakoresha ikidomora hano twakoresheje igitiyo nkajya muhereza urwondo ubundi nkamuhereza n'itafari ko nabikozera nabikoze kandi numvaga rwose binejeje kongera kwibutsa ibikorwa twakoraga nyine tukiri mu buzima bwo mu cyaro yes nyuma rero hano yarantumye itafari naryo ndarizana yes uyu musada murabona atari mwiza ku muntu rwose ushaka nawe gutanga umusada ushoboka wose ufasha bw'amaboko ufasha bwo mu bitekerezo ufasha bwo hose nawe niba ushaka gutanga umusada nimero ya rando nayishyizeho niwe turi kubakira kanongera nyibibutse ni 07 83 43 87 29 iyo nimero muri description ndetse ndanayipininga kugira ngo ushaka gutanga umusada rwose ntucikanwe urabona ko ari igikorwa cyiza cyane aha hano rero narakomeje ndamuhereza bati rambura amaboko ntigute ni gutya aha rambura amaboko ye gutyo byaranze rero inkweto n'ubundi nzikuramo nkoresha nkora noneho nambaye ikirenge batamabu yaragukekagura ati abandi bo ko atabakekagura nuko nkomeza gutyo rero ni itafari ni urwondo mpaka mpinduye njya mu bindi
Nayo niyemeje ko rwose icyo ntakoze ni ukubaka, kuko na ntabwo kubaka ntabwo mbizi, bisaba imibare, bisaba ibipimo, byo ntabwo mbizi. Nicyo ntakoze, ariko ibindi narabikoze pe, narabikoze. Ibindi byose umuyede yakora n'ibindi muri buze kujya mubona, twiyibutse uko byabaga bimeze kera. Murabizi abantu babaye mu cyaro, hari utuntu twinshi umuntu yakoraga. Kuri ubu ngubu wavuga ati wansubiza muri ibihe, nkongera nka nkiyibutse uko byabaga bimeze, wagira gutyo, wagira gutyo. Hano rero twari tugeze nko mu masaa yine, saa yine saa tanu, tujya kunywa igikoma. Igikoma, umukati, hakaba hari n'umutsima uryoshye cyane. Yes, hanyuma rero ni uko nk'uko nyine abakozi, ni uko ugomba kurya ibintu nyine bigutera imbaraga, harimo n'uwo mutsima. Bati umutsima umuntu wawe usonze ntabwo yari afite imbaraga. Ngaho ukora nicariye rero ku biti, ndi kwirira umukati n'igikoma kiryoshye, kimeze neza, cya gikoma kirimo amata, kirimo imvange y'amafu, kimeze neza cyane, n'umukati, tunaganira. Ubwo yari pose ya mbere dufashe kuva twatangira. Ubwo rero ubuzima bwo mu cyaro mbubibutse ntimuzabwibagirwa. Ubwo rero hageze igihe noneho mukuru wanjye yari agiye gukura imyumbati. Mwabantu mwe, gukura imyumbati mu gihe cy'impeshyi. Nabwo kandi buretse noneho nanjye ngufashe yanyereka igiti ngomba gukura. Nkoresha rasoro, murayizi. Rasoro ndabanza ndamena, ndahamenagura. Nahabonye ndahamenagura, koko ndahamenagura. Ariko ikintu gitangaje ni uko uyu mwumbati twaje gusanga waraboze. Wari uri wari kuwaboreyemo mu butaka hasi. Ngira ngo ni uburwayi hari bitewe n'iri zuba. Niba ucushije imbaraga zanjye nataye ndi kuwamenagura, rwose kuko mana yanjye. Ahubwo mbonye nyine waraboze, banyereka ikindi giti jya gukura. Arahuye noneho yo ndayikura, kuko ndayikura. Reba ukuntu byamfasha akanya, kugira ngo hari ukuntu umuntu asesa nyine ku mpande, kugira ngo ataza gukomeretsa ya myumbati. Nibyo rero hano nibyo nawe nabanje gukora, birangira igiti cyarabose. Hano nagiye ku wundi mwumbati ho, noneho nyibonaho. Ariko nyine ni ibice baransetse, kuko naragira gutyo nkumva nawutemye. Noneho nawe ujya kuwukurikirana ngo ngiye kuwukuramo, nabwo nka ukaza ari igice. Sha, nakuyemo ibice baranseka, bati duhereze natwe tugerageze. Mukuru wanjye nawe aragerageza. We noneho yagiye ahantu hasa nk'ahoroshye, nuko twamubwira ngo wowe wageze ahantu mu mazi. Nawe aramenagura, imyumbati nawe ayibonaho, nabona ko yayibonye. Ariko nawe nubwo yanze kagado, ni ibice ntago wakuramo hose. Rega ubutaka buba bukomeye cyane, kireka nk'umuntu wenda ubifitemo uburambe pe. Nuko rero hano hari ukuntu umuntu aba ashaka guhekenyaho ngo yumve uko umwumbati umeze. Byagezeho nawe arananirwa, noneho rando amanuka ku nzu, araza aratubwira ati mwebwe reka mbere ukuntu bakura imyumbati. Araza rero hano ahita awukuramo, ntago ari wose. Ariko aravuze ati uwukurikiyeho noneho ndawukuramo wose, nta kantu na gato kavuyeho, murebe ibintu mwamutazi. Ngiye mbereke mbemeze. Hano rero yari agiye kuwukuramo wose, afata n'isuka, urumva arasoro ivaho, afata isuka, dore wa mwumbati. Ntago byakunda. Tumaze gukura imyumbati rero turi burye dusubira mu kazi, dukata icyondo. Gukata icyondo ntibyankundiye, narabumbye ahubwo kubera nari nambaye ipantaro. Lemi arimo kunywa ibitambaro ku mutwe,
none yanze kumbaga. Yewe ndaje ndebe. Eh, ngajena ndaje ndebe. Hano rero ni musaza wanjye yaje kerere wa rakazi yabanje gukora tujya tumushyira ku itafari ngo ajye kubumba. Geze mu hagatatu ari kwiza be wibuka kubumba. Eh ntindabyibuka ati ubwo mukanya mu murutiba. Rwabumbisha barwita urutiba mukanya mu murutiba nange mbereke bumba amatafari nka 10 nangahe. Eh hashize akanya rero arambira ati nayo ngwe no igaragaze. Muraza kumba nangiye yo. Ndiriya tafari ngomba kuryusuza nkarikuramo. Nahise nkomerezaho rero ndangije nshyira hari uko n'umuntu ashyiramo utuze kugira ngo rize koroha mu kurikuramo. Bigenza gutyo hari ukuntu ukoresha icyondo ukagenda uryusuza ugasena hejuru kugira ngo rize kuba rise neza. Hari n'icyo nakoze kiraho n'utundi tuzi hejuru. Nashaka ko riza ribengerana. Gitangaje nari kuyemo barambwira ngo ntago naritsindagiye. Yes. Rya mbere ndikuyemo bagomba kumpa urwondo banza gusiga amazi ku rutiba kugira ngo itafari rivemo neza. Hanyuma bamereza urwondo nshyiraho mu itafari nkora rya kabiri. Mba nangiye kujombamo kuri iyi nguma bati yewe date wete amabuye arakumenagura. Ariko ntabwo yamenaguye. Itafari rya kabiri urabona ko riri hafi kuzura. Noneho ryo ndayitsindagira nkajya nditsindagira rwose ku buryo ryiza rikomeye rimeze neza cyane no kuryubakiza rikazubaka neza inzu ikomeye. Ndakomeza rero ndabumba n'umupapa yaraje agiye kunsuza ati bureka mbanze ndikuremo. Kamanze ndikuremo nze nkusuhuze. Ehe hano rero tugiye kurikuramo hano ryusuye rwose. Bakurikiye kurikuramo. Yes, yes. Mita njye gusuhuza wa mupapa. Turakomeza turabumba. Tujya intuzi urwondo rurashira tujya gushaka irindi taka. Mw'abantu mwe bakomeye kuhamena. Kuhamena abakomeye cyane. Hano rero turamenagura dushaka irindi taka kugira ngo dukate urundi rwondo ibiti batangira kubitegura. Tuba twibukije gahunda y'uburyo abantu burira ibiti ariko hano twari tubaserereza ngo bari hasi imbwa zirabarya bose bashaka kuza hejuru mu giti aho twari twibereye na Petite Sœur ni grande se nawe ahita adusanga mu giti ni gutyo twurira tadusanga mu giti cy'umwembe. Twageze amahirwe make naga imyembe yari irimo twari kuyihekenya ariko kuri ubu ntabwo ari kumwero wayo. Twibera mu giti twumva iminyenga nakayaga ko mu giti turaganira ari nako tuvuga tutarika bari hasi imbwa zirabarya abari hejuru amavuba arabarya. Ubwo rero mu Petite Sœur Adeline nawe yashatse noneho kuza baramubwira bati ngwino imbwa zitakurya. Nawe yahise aza rero aza kutujoyininga twibereye mu giti ubwo abantu buriye kera nyine uzabyibutse nange murebe ko mubishobora. Twe murabona ko turabishoboye. Adeline rero nawe yaraje yurira kuri bwa buryo gufata ku ishami ukahita witera hejuru. Nkuko rero uko nawe yuriye noneho we yaruriye araza ahita ajya hejuru mu bushorishori ajya hejuru yacu aravuga ati n'ubundi muracyari hasi. Ngaya rero amatafari yari twahereyeho urabona ari hafi kuma. Nguko rero turacyakomeza turabumba dusubira kuvoma. Hano amatafari yo hepfo twari twamaze kuyazamura ari iruhande rw'inzu no byoroshye ari kumuhereza yubaka. Aravuga tuti nibura tubumba amatafari 200. Magana abiri muri iyo minota yari isigaye kuko amatafari twari tumaze kuyamara yumye yo kubaka twari twubakishije.
Hano rero sister yawe nubwo yabikoraga yabaga ari no mu kazi koresha telefone kugira ngo akore n'akazi ntigapfe atari ko twabikoze ati yes twabikoze yes twabikoze nuko nyine tuba tuvuga uwo ni brother wacu tukavuga tuti waje nyuma turagusigamo ati ntari ati nta kibazo turakora rero amasaha yari ageze mu masaha 9 n'igice yari amasaha yo gutaha hano mbona Roselle cyangwa se Hibiscus njya gucaho kamwe ko guhekenya na sister nawe aca kandi n'umusaza turamuha ngo yumve ukuntu karyoha hano turi gutaha rero iri inzu twari turi kubaka murabona ko n'ibiti twabizamuye turagiye kureba mu rugo rero ko uko byifashe urumva guhera ariya masaha kugera mu masaha 9 n'iminota tukaba tugomba kureba uko mu rugo byifashe turazamuka hano harazamukaga turakomeza turazamuka tugenda tureba ngeze hano hantu hari imigozi nshaka kureba ko hari ibijumba kugira ngo ngende mpekenya ngiye hari andakibura sister arambwira ati reka nze nkurebere umugozi wabo uriho ikijumba ngo uba wiyashije barawubonye arangije ajya gucukura kandi ntago ari mu kwacu ibaze iyo badufata ajya gucukura abonaho ikijumba gitoya aracukura aracukura n'intoki abonaho ikijumba gitoya arakimpereza ngenda ngihekenya urumva ni bwa buzima bwo mu cyaro nyine umuntu aba yiyibutsa akimpereza ngenda ngihekenya gutyo turakomeza rero turazamuka tujya kureba uko mu rugo byifashe abona ko rwose turacyasambwa n'ahantu hazamuka bahita hehera yes twageramo hano tukareba hakurya no hakuno uburyo ibintu biba bimeze dore nguko ukuntu hameze ngira ngo nawe murahareba iyi misozi rwose ngaho namwe nimurebe yes tugera ahantu hari igiti cy'indimu dusanga nta ndimu zirimo baba we mbega indimu z'impeshyi ndimu turazibura tujya mu rutoki ngo turebe ko hari ibitoki biriho turabibura hari ukuntu ibitoki byajyaga binekera mu murima ipapaye tubona ni iracyari imiteja turakomeza hari ahantu twageze ahangaha twabona umuti ngo uyu muti witwa umutanzaniya ni umuti uvura inzoka mba ndasoromye rero ndasoromye n'ubu ngiye kwivura nanjye inzoka ngiye guhekenya narabihekenya ariko birarura uyu muti urarura nk'abantu abandi baraza baramfasha gusoroma umutanzaniya kuvura inzoka ndahekenya ariko urarura koko turatashye rero turi hafi kugera iyo tujya nuko inzira zifashe ko murabona ko rwose mu cyaro kimereye neza turambuka turatambika turagenda koko mpaka tugeze aho musaza wanjye aba ngiri ifunguro ry'abantu bakoze ifunguro riteye imbaraga ngiri ifunguro ry'abantu bakoze imyumbati n'ibishyimbo bimeze neza byahwanye turabirya tuta amata hafi avoka hafi ubushera turabirya koko hanyuma tubirangije tujya gukaraba umukecuru twasubiye hakurya mu rugo umukecuru aduherekeza nimeri hanyuma tugenda dusezera ariko hano twanyuze ahantu ku gasoko bwari bwije ntabwo nabonye ko mbibereka twanyuze ahantu ku gasoko karima nimugoroba tujya kugura imboga dutahana ngo kuko rero twatashye ndabashimiye cyane mbifurije ibihe byiza
Ndashimiye namwe mwifuza gutanga cyangwa se mugiye gutanga umusada kugira ngo Rando nawe yubake inzu yuzure. Murabona ko ntabwo twayujuje, hari isakaro, hari amasuku, hari gukinga. Musada wanyu namwe urakenewe. Rero ndabashimiye cyane. Iyi yari Hot 250 TV yacu yizewe. Nimugira amahoro, ndabakunda cyane. Dusubire mu zindi video zitandukanye turi buze kubagezaho mu masaha ari imbere cyangwa se mu minsi iri imbere. Mugira amahoro y'Imana n'ukuri. Nguko uko twasezeye rero, nguko twasezeye abajya gutega tujya gutega, abajya mu ngo zabo bo hafi barataha. Ye ngaho twari turi ngaha. Ngaho rwose. Dore dore tugiye guterera n'ubundi tugere ku gasoko duhaha imboga dutahana mu cyaro hari igihe ziba zigura make. Yemwe we gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye.